guhuma ntago bikuraho ubwenge guhuma ntago bikuraho gutekereza ukunda guhuma iyo wamaze kubyakira ukajya no mu mana neza umenye uko bitwara umukunzi ukamuhamagara twara telefonanaga kenshi bishoboka mu ijoro no kumanywa mu kandi wakunzi bose babigenza Kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ni mu birori byo gusezerana imbere y'amategeko hagati ya Kayiranga Jerome na Mukatetero Jeannette ufite ubumuga bwo kutabona. Ni ikibazo yatewe n'abagizi ba nabi mu mwaka w'2007 ubwo bamusukagaho acide bikamuteza ikibazo cyo guhuma tsiritsiri. Ni umuhango wabereye ku biro by'umurenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge ahari ubukwe bwitabiriwe n'abantu batari bake bari bashungereye ari benshi hanze y'umurenge. Nyuma yo guhabwa isezerano imbere y'amategeko twegereye bano bageni tuganira na Mukatetero Jeannette aho yadutangarije ko ari umunezero kuri we ngo kubera yuko yari hebye kadashobora kuzakora ubukwe nk'ubu. Ngariko akizera ijambo yavuganye n'Imana ngo dore ko yarabifite mu isezerano. Yes, amahoro y'Imana mwese mwasemo gukira BTN TV ndi mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge akaba ari mu mujyi wa Kigali aho hari ubukwe nakubwira ko bwitabiriwe n'abantu batari bake reka mbanze mpe ikaza abageni bacu turakwakiriye. Urakoze cyane. Umeze neza. Nta kibazo. Bakwitana. Yitwa Kayigamba Jerome. Kayigamba Jerome. Kayigamba ufite imyaka ingahe? Imyaka 35. Imyaka? 35. 35. Reka twakire turabakiriye. Amazina ngewe Mukatetero Jeannette. Mukatetero Jeannette. Yeah. Tuna tingana. Mwoto tunitandatu. Mwoto tunitandatu, mwoto tunitanu. Kwa mwoto sasumba umwaka umwe. Yeah. Urukundo rwanyu rumaze igihe kingana iki? Amezi atanu. Amezi atanu. Gusa ikasi. Ubusa nubwo gatangaza babutashe ni benshi cyane. Ku ruhande rwawe mu busanzwe uri muntu ki abadukurikiye kugira ngo tubamare amatsiko impamvu dufata ubukwe nk'ubukwe budasanzwe tubwire niba tugiye kuvugisha njyewe njyewe uri muntu ki bize njyewe ndi umukozi w'Imana ubana n'umugabo kutabona ubana n'umugabo kutabona. Yeah. Ubumuga bwaje gute? Nahuye n'abagome nyine baranyangiza ndahuma bitunguranye bibaho mu buzima. So ukimara guhura n'iki kibazo ntiwihebye ukumva ko ubwo birangiye gutyo gusa uzarinda usaza utabonye umugabo. Kwiheba ni ngombwa. Uwabonaga isura yose irangiye ubuzima busa nk'aho burangiye kandi bungoye nanjye ntabwo nabyumvishaga ko ngomba kubona umugabo ariko Imana ishimwe. Wari ufite nk'isezerano kuri wowe? Imana yari yarabimbwiye ko izampa umugabo ibimbwira mu 2010 ubungubu nyine ndashima Imana ko ryasohoje isezerano Imana yambwiye. Ntabwo ijya ibeshya ku bantu bayubaha. Ntabwo ijya ibeshya abantu bayikurikiye. N'abandi bagira ibyiringiro yuko Imana yacu ifite imbaraga. Imana yacu ifite imbaraga. Ya. Ko uvuga tubwiye hejuru ko ufite ubumuga bwo kutabona. Ariko se mu gukundana kwanyu ubu wakunze umusore ntuzi isura ye urukundo rwaje rute gukundana kwanyu erega n'utabona arakoragura abadukurikiye ntibashobora kumva ko uyu mugabo wawe yaba yaragukurikiyeho nk'umutungo urukundo rudahari oya nta mutungo yankurikiyeho ntawe ngira nta mutungo ngira uhambaye yaba yarankurikiyeho
nubwo butumwa bagenera abandi ubundi buko bwavugishije abantu cyane nubuko bwa bwitwa muka president wari wakoranye ubukwe n'umwana aruta n'umugabo na karuta nta mwana ukora ubukwe none wowe ukoze ubukwe uramurusha umwaka umwe mu bukoze uvuga ko isezerano ry'Imana abantu bati uti nta mitunga nkurikiranyeho ku ruhande rwawe akikubwira ati ndumva naragukunze mu gihe wavuga guti ndumvaga nihebye wabyakiriye ute nabyakiriye neza ariko byarangwe kugekira mu mutima kubera yuko birakaze nabyakiriye mu mutima birangora ndara ntanasinziriye ntekereza ko na wenda ari intumwa ya Satani ariko nsinzanga Imana niyo yari yamwohereje nanjye nitamwakira mu mutima se nk'abantu bakundana ko baterefonana bagahana utumesaje sheri bimeze bite utu tumesaje ukabutatwohererezwaga ni nk'iki yakubwiraga cyangwa guhamagaraga nk'inshuro zingiye ku munsi nk'abantu bakundana inshuro ntabwo guhuma bikoraho ubwenge guhuma ntabwo bikoraho ubwenge guhuma ntabwo bikuraho gutekereza uwo ukunda guhuma iyo wamaze kubyakira ukajya no mu mana neza umenye uko bitwara umukunzi ukamuhamagara twara telefonanaga kenshi bishoboka mu ijoro no ku manywa nk'uko kandi abakunzi bose babigenza abantu ni benshi cyane hano mu itangazamakuru ni ryinshi ibi bivuze iki kuri wowe njyewe ryandenze ni ukubera iki ngewe mwaje aho muri benshi impamvu twari turi benshi ni uko ubukwe bwawe ari bwo bukwe burimo kuvugwa muri Kigali impamvu rero nubashye Imana cyane ndayikorera nyibwira abantu benshi then ni igitangaza kuba umuntu utabona abonye umugabo kandi akabona umugabo mwiza ureba ni nabo byatunguye ndakeka nabo ari ibyishimo bafite Iyi ni Marene wawe. Marene bakwitana. Nitwa Uzayisenga Nadi. Uzayisenga Nadi. Uyu mugeni mumaze igihe kingana iki bakubwira ko yifuza ko umubera Marene wowe uyu wabaye wabanje kubyakira. Nabyakiriye neza. Numva biranejeje numva ngomba kumushyigikira. Numvaga ari imikino ntabwo nari nzi ko byakunda ndashima Imana rero ko byakunze ni kirekire ibintu by'Imana biratangaje nanjye ndanezerewe Yes, ni BTN TV nge nabikubwiye ni Ndahiro Valence Papier na makuru adasanzwe ngomba kubikugereza aho mutareba aho mutari nzajya mpababera cameraman nturambirwe wishyire juru tu tugeze ku mugabo harya mbwiye ngo amazina ni Jerome Kayigamba Jerome Kayigamba Kayigamba Jerome ashimangira ko nta mutunga akurikiranye kuri mukatetero ngo ahubwo byose ari urukundo rubitera sikitu Jerome waruhagarariye Kayigamba Jerome avuga ko nawe umuhungu akimara kumubwira iby'ubu bukwe yari yabanje kubifata nk'imikino ndetse yamwereka umugeni we akabanza kumuca intege ariko nyuma akemera kumushyigikira mu by'ukuri naratatse ndatakamba na madamu turaganira mpamagara abavandimwe mpamagara ariko nyine yavuga ati njyewe naramukunze ntaca kumubuza ni njye wamureze amureze nk'umuntu mbese utari ufite ubushobozi mpitamo kumureba kugeza ubu ngubu mushyingiye mu by'ukuri fiance we naramubonye yaramunyeretse ndetse kubera ko burya rero Imana n'Imana nta ushaka gutanya abakundaniye keka Satani yonyine niyo yabikora ubwo rero ntacyo nakunda kuba kubigenza nk'umubyeyi ni njye yarebaga ntabwo nawe kuhakana ko burya urukundo ni urukundo nanjye ni uko nguko nyine nayibonye nyine umugeni aramunyereka aramushima nanjye ndamushima kugeza ubwo nyine tuje gusana mu murenge yego ubu bukwe bwitabiriwe n'abantu batandukanye harimo nk'ibyamamare bizwi mu Rwanda
Nkanita Pendo ndetse n'abandi batandukanye. Nyuma yo guhabwa amasezerano imbere y'amategeko biteganyijwe ko bazasezerana muri ADPR kuri uyu wa gatandatu tariki 10 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2022 ubukwe buzabera mu mujyi wa Kigali. BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge, ndi Ndahiro Valence Pape.